Isantere ya Rusumo iherereye mu murenge wa Butaro, ni mu karere ka Burera, intara y'Amajyaruguru. Iyo witegereje uko imeze ubu n'uko yari imeze mu bihe byashize, usanga hari intera ndende ku buryo ubona ko igenda ikura umunsi ku wundi, aho usanga uburyo bwo gutwara abantu n'ibintu bwaroroshye cyane kubera amamodoka n'amamoto bigaragara muri iyi santere, amazu y'ubucuruzi agezweho ndetse n'ibigo by'imari nka BK na SACCO byaje bisanga banki y'abaturage, bikaba bifasha abaturage kuzigama. Bamwe mu baturage bakorera imirimo y'ubucuruzi muri iyi santere bavuga ko impamvu irimo gutera imbere cyane ari ukubera gahunda nziza za leta zigamije kubegereza ibikorwa by'amajyambere, birimo ibitaro bya Butaro biri ku rwego mpuzamahanga, umuriro w'amashanyarazi ndetse n'igishanga cy'Urugezi ubu ngubu kibungabunzwe ku rwego rw'isi, kuri ubu kikaba gisurwa na ba mukerarugendo batandukanye. Kuba irimo gutera imbere navuga ko tubikesha leta y'ubumwe, leta y'Abanyarwanda, uburyo idushishikariza gutera imbere, noneho n'abaturage nabo bakarushaho kubera kugirira icyizere leta, bakarushaho kubaka amazu meza, kugura amamodoka wahabonye muri santire ya Rusumo bitewe n'umutekano wa leta y'u Rwanda. Kuva aho iyi santarari ya Rugezi imara yo kuzura igahuzwa na Réseau Électrique Nationale, ubu hari umuriro uhagije ku buryo imirimo myinshi ishobora gukorwa, ama salons de coiffure, ama ateliers de couture, ama studios, ama insyo, noneho n'utundi turimo twinshi, gusharija amatelefone. Ubu noneho no kuba ahantu habona abantu bishimira kuhatura, bityo hagaturwa n'abantu, hakaba hakorerwa n'abantu atari Abanyabutaro gusa, n'abavuye hirya no hino. Ikindi nanone gifitemo ingufu zikomeye cyane ni iriya hôpital ya Butaro. Ni ibitaro bikoresha abantu barenga 300, byumvikana ko yinjiza, ari abantu binjiramo ari benshi, n'amafaranga akaza akarushaho kwiyongera, bityo santere ikaba ikura ku buryo budasanzwe. Ngo nubwo bishimira imihanda yakozwe hirya no hino bo bita kaburimbo y'umutuku ibahuza n'utundi duce tubakikije, bityo uburyo bw'imigenderanire nabwo bukaba bwaroroshye, ariko ngo banabonye kaburimbo y'umukara babyishimira cyane. Tubonye kaburimbo byarushaho kutubera byiza, kuko kaburimbo nayo iri mu bintu biteza umuturage imbere, bituma n'iterambere ryihuta cyane. Imihanda iracyatugoye kubera idakoze neza, iyo ni imbogamizi ya mbere. Ikindi kibazo, nk'amasoko, nk'ubu ibigori bigiye kwera ariko nta soko rigaragara rihari byagemurwamo. Imbogamizi niyo kubona aho gushora imari nk'imyaka yeze kugira ngo ibonerwe abayijana hirya no hino. Umuyobozi w'akarere ka Burera, Bwana Sembagare Samuel, aganira na radiyo ndetse na televiziyo by'u Rwanda, yavuze ko mu dusantere tw'ubucuruzi tugera kuri 70 bafite ubu, harimo gahunda yo gukomeza kutuvugurura mu rwego rwo kuzamura ubukungu bw'abaturage. Aha akaba ahamagarira na ba rwiyemezamirimo babishoboye gushora imari yabo muri aka karere. Ingamba rero dufite ni ugufatanya n'abikorera, tukabereka ko bakwiriye gushora imari yabo, n'abatwumva, ndetse akarere kacu ni keza, ni nyabagendwa, abatwumva baze bashora imari yabo, bubake amahoteli, bubake za guest house, bubake amaresitora, bubake amagaraje, za sitasiyo za essence. Bityo ni ukuvuga ngo n'ababa abaza kureba ubwiza nyaburanga, aba touristes, nibaza babona aho bacumbika, nibaza, dufite ibiyaga byiza hariya za Kagogo, nibaze bubake amahoteli. Abantu baje kureba ingagi hariya mu birunga baveyo, baze baruhukire ku mazi, bakore siporo yo mu mazi, sport nautique. Nta gihombo kirimo. Kugira ngo ingamba ni izo ngizo. Ubu turashaka ko kurenforça système financier, tukarenforça système ituma koko abikorera ibyangombwa byo leta nta kitakoze, imihanda niba ihari, amashanyarazi akaba ahari, amazi akaba ahari, amavuriro akaba ahari. Urumva ibyo ni by'ibanze leta ifatanije n'abaturage yamaze gushyiraho. Igisigaye rero ni abikorera bagomba kuza noneho bagashora imari yabo mu bikorwa bitandukanye, muri business, bityo iterambere rikarushaho kwihuta. Ku bijyanye n'iterambere ry'iyi santere ya Rusumo, umuyobozi w'akarere ka Burera yakomeje avuga kandi ko ubu bafite gahunda yo kuyagura ku buryo bujyanye n'igihe cyane, bayitarura igishanga cy'Urugezi isa naho yubatsemo, mu rwego rwo kurengera ibidukikije ndetse no gushaka ahari umwanya uhagije kugira ngo irusheho kwagura ibikorwa byayo. Rafiki Felicien, Orinfor, Burera.